Nitwa Gakuba nkabandi umukozi wa BDF nkora mu gashami gashinzwe gukurikirana imikorere y'amashami ya BDF. Hari izindi nshingano dukora muri ako gashami ko guhugura abanyarwanda bose baba rwiyemezamirimo cyangwa se n'abashaka kuba ba rwiyemezamirimo. Dufite abantu babizoberewemo bashobora gutraininga guhugura abandi barenga 40 mu gihugu hose. Ni ukuvuga rero ko ayo mahugurwa ubundi yitwa mu rurimi rw'icyongereza Start and Improve Your Business, aho harimo ibice bibiri. Hariho uburyo bwo kugufasha guhimba cyangwa gutekereza igitekerezo cyo gukora ushaka kuba rwiyemezamirimo. Hakabaho n'ikindi gice kireba abantu ba rwiyemezamirimo batangiye gukora, aho tubafasha ayo mahugurwa bafasha kugira ngo bakure imishinga cyangwa se business zabo ku ruhande kuri level imwe zigere ku yindi level. Ayo mahugurwa rero kuko hari ibintu bidusaba natwe kugira tuyikore, hari amafaranga make. Mu cyongereza byo bita subsidized training. Ni ukuvuga hari ibitabo tubaha, ibyo bitabo kugira ngo biboneke dukoresha amafaranga. Hari kubafata neza iyo turimo kubahugura, ibyo nabyo bisaba amafaranga. So hari amafaranga make rero twaka nk'urugero, kandi ntabwo tuyaka kuri buri muntu, ahubwo twebwe gutanga umuntu wacu ngo abahugure buri ishuri, katuvuge ishuri ririmo abantu 25 kugeza kuri 30, duca amadolari 200 ku munsi. Icyo nabwira abanyarwanda muri rusange nuko ayo mahugurwa bayitabira.